twagize imyaka 5 mama aje gushaka undi mugabo. Yego. Umugabo ashatse aratwanga njye na musaza wanjye, musaza wanjye w'imanga. Yaratwanze. Yego. Papa mama yaranyine yatubyaye bakwa mukecuru. Ariko igihe nyine tumaze kumenya ubwenge twamubwira papa ari he akatubwira ngo ntawe ayobaga kwa mucyara we nyine umugabo amutera inda. Amaze kumutera inda ajya kuba mu cyaro. Agiye kuba mu cyaro aratubyara. Uko tubyara asubiye i Kigali kureba papa aramubura. Nuko gukomeza nyine gutyo kugeza n'iza twamubwira ngo agiye gushaka papa amutwereke akanga kujya akavuga ngo nagazo yamushakira. Nese wumva papa wawe muhuye yakomenya? So nyine bakunda umuntu avuga ngiye ku myaka yanjye nuko natekereza. Bani ningera i Kigali nzagenda mbwira abantu bamwe bwanjye wenda nshaka kumubona. None ushaka kumubona utekereza se ko papa wawe ari ikihe kintu yakwibukiraho, ari ikihe kintu cyatuma itamenya ko uri umwana we? Ntekereza ko ashobora kuba atarazi n'amazina yanyu. So icyo yakwibukaho mama nuko yatubwira ko bajyaga bavugana akamubwira ngo yabyaye impanga. Uba umushaka gurana papa wawe? Yego. Uba umuse mu ushaka kumubwira iki? So namubaza impamvu atigeze yihutira kudushaka njyewe ntacyo namubaza. Kundi papa wewe basi yitwaga ngo kibundi? Mama yambwiye izina rimwe. Yitwaga ngo iki? Yitwaga Janvier. Ese utekereza ko ari iyihe mpamvu yaba yaratumye papa atarigeze na rimwe aza kubasura muri abana abajya bakwita ikinyendaro? Cyane umwana wakundaga kubivuga. Ubuze ko papa yaratuye Kimihurura? Yego. Wigeze ujya ku Kimihurura uvuga ati reka njye Kimihurura n'amaguru njye kureba ko namubonayo? Yarabigerageje ko nabona ari kumubona ntabwo namubonye. Ubwo agiye nka Kimihurura aganayo? Bigera no ku rwego rwo gushaka ko niyahura. Ashatse kwiyahura kubera iki kandi? Ashatse kwiyahura kubera iki? Yuko umuntu nyine none nongere mubasuhuze mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese. Nyita Slim Jesus. So uyu munsi rero tukaba tuzanye n'umukobwa ugiye kutuganiriza. Yatubwiye ko afite ubuhamya burebure ashaka kuba yageza ku banyarwanda ndetse akaba afite n'icyifuzo ashaka kuba yabagezaho, ari mpamvu tugiye kuba twaganira. Umeze ute? Ameze neza. Umeze fresh? Yego. Bakwita ngo iki? Nitwa Uwimana Geraldine. Uwimana Geraldine. Uwimana Geraldine ubwo ni mukobwa ki? Umukobwa nkaba ndi mu mujyi wa Kigali. Iwacu kubivuga akaba ari i Nyanza. Akaba ari i Nyanza. Waje Kigali uje gushaka papa wawe? Naje nje mu kazi. Koresha mikoro neza wizumva. Naje i Kigali nje mu kazi. Yego naje i Kigali mfite imyaka 10. Imyaka 10? Imyaka 10 uzi Kigali uje mu kazi? Akazi kameze gute? Ntangiye nyine ahantu basa nk'abanderaga nyine ariko mbafasha. Yego. Uzi Kigali uje kugira ngo ubwo uje ngo bagufashe, sibyo? Yego. Hanyuma kuki ku myaka 10 ariko wahisemo kuza i Kigali, kuki wasize iwanyu gute? So iwacu mama yaje gushaka undi mugabo. Twagize imyaka 5 mama aje gushaka undi mugabo. Yego. Umugabo ashatse aratwanga njye na musaza wanjye. Musaza wanjye w'imanga. Yaratwanze. Yego. Yaratwanze buryo nyine nabaho nyine. Nshaka uburyo bwo kwanaza i Kigali. Mama wawe yabanze kubera iki? Ni umugabo we watwanze. Wa mugabo we yabataye mufite imyaka 5 mama wawe? Yego. None abasiga mufite imyaka 5 yabasigiye nde? Yadusigiye mukecuru. Abasigiye mukecuru? Yego. Urangije umukecuru amusiga? Mukecuru nawe nyine ari ukuntu yajyaga nyine aducyurira. Akaducyurira ngo na mama yaradutaye. So ndetse no kujya ku ishuri bikaba ikibazo. Nibwo nahisemo nyine kuba naza i Kigali. Hanyuma se impanga yawe byagenze bite? Warayisize? Naje kuyisiga we irakomeza iriga kuko ntabwo yabaga kwa mukecuru we, yabaga ku mukecuru uvukana na mukecuru wanjye. Yego. We irakomeza ariga ariko ngewe uko nabonaga biri kungora nzi Kigali. Ubwo wari ugeze mu kangahe wowe? Ndi mu wa 4 primaire. Ubwo ishuri uraritaye uzi Kigali? None se watubwiye mama wawe ko yabataye ku myaka 5, papa wawe yabagaye?
papa mama nyine yatubyaye bo kwa mukecuru, ariko igihe nyine tumaze kumenya ubwenge twamubwira ati papa ari hehe, akatubwira ngo ntawe azi. Yego akaga ngo ntawe azi. Akababwira se ko byagenze bite kugira ngo muvuke? nyine yabaga ahantu yabaga i Kigali, yabaga kwa mubyara we, nyine umugabo amutera inda, amaze kumutera inda ajya kuba mu cyaro, agiye kuba mu cyaro aratubyara, uko tubyara asubiye i Kigali kureba papa aramubura, nibwo gukomeza nyine gutyo kugeza n'iza turamubwira ngo ajye gushaka papa amutwereke, akanga kujya, akavuga ngo ntabwo azi aho yamushakira. Ubwo ziri mu mpamvu nawe zatumye uzi Kigali uje kureba ko hazabona papa wawe? Yego. Nese wumva papa wawe muhuye yakumenye? So nyine bakunda umuntu avuga ngiye ku myaka yanjye nuko natekereza kandi ningera i Kigali nzagenda mbwira abantu bamwe bwanjye wenda nshaka kumubona. None ushaka kumubona, utekereza se ko papa wawe ari ikihe kintu yakwibukiraho, ari ikihe kintu cyatuma ahita amenya ko uri umwana we? Ntekereza ko ashobora kuba atarazi n'amazina yawe. So icyo yakwibukaho mama nuko yatubwira ko bajyaga bavugana akamubwira ngo yabyaye impanga. Yego. Yego. Harabo amazina ya mama se wayavuga ku buryo yabyumva nyine? Amazina ya mama yitwa Nyirahirwagira Neveva. Yego. Okay. Ubwo ngubwo nyine ubwo mubyeyi uri i Kigali w'umugabo uzi ko yaba ubwo umwavutse mu mwaka? Kavutse 2001. Muri 2001. Ubwo umubyeyi uri i Kigali uzi ko ashobora kuba hari umuntu mama aba mu yihe ntara? Aba yitwa Nyirahirwagira Neveva. Aba mu yihe ntara? Aba mu ntara y'Amajyepfo. Mu ntara y'Amajyepfo. Mu kahe karere? Mu karere ka Nyanza. Mu karere ka Nyanza. Yego. Ubwo rero umugabo uzi ko nyine muri 2001 azi ko hari umuntu bibarutse cyangwa se hari umuntu yateye inda, amenye ko uyu mukobwa ari uwe, umuntu uturuka iyo ngiyo za Nyanza, sibyo? Uba ushaka guhura na papa wawe? Yego. Uba se muhuye ushaka kumubwira iki? Mubonye nakwishima. Wakishima. Nese utekereza ko ari iyihe mpamvu yaba yaratumye mama wawe atabana na papa wawe? Ntabwo impamvu niyo twabajije mama impamvu adatwereka papa, aratubwira ngo nta babyeyi yagiraga n'abavandimwe yagiraga, gusa yari yarasigaye ari umwe ngo na mushiki wiwe, ngo rero uburyo yamubonamo ntabwo buragoye cyane. Nukuvuga ngo nta buryo nawe yari afite bwo kumubona. Yavuze ko icyo gihe mama wazi i Kigali yavuze ko bamuteye inda ari gukora akahe kazi? Yavuga ko papa yakoraga iki byibuze? Yakoraga mu rugo. Papa wawe nawe yakoraga mu rugo? Oya. Yabaga kwa bene wabo. Papa yabaga kwa bene wabo. Biragoye cyane. Okay, nuko ubwo ngubwo papa wawe icyo gihe yiberaga muri famiye, urumva ahantu mama wawe yabaga. Bakubwiye ko papa yabaga mu kahe gace? Nigeze kumbwira ngo babaga ngo Kimihurura. Yego. Hari ibintu bijya biba, hari umuntu mujya muhura se, hari umuntu mwari mwahura akamubona kumva nyine ukumva afite nk'isura nk'iya papa wawe cyangwa ukumva oya nta n'umuntu murahura ugatekereza ko ashobora kuba yaba ari we? Nta n'umuntu murahura ugatekereza ko ashobora kuba yaba ari we? Wapi? Ese mama wawe basi yaba yarakubwiye ko wenda papa wawe yapfuye cyangwa nyuma yo kugaruka i Kigali akamubura? Yambwiye ko atazi nimba papa ariho cyangwa atariho. Ariko ibyo ari byose ariho kandi mugomba kubonana, sibyo? Mugomba kubonana uko byagenda kose. Hanyuma muhuye cyangwa se uramutse umuhuye wumva ari nk'ikihe kintu ushaka kumubwira, bitewe n'uko akenshi iyo umwana akuze atabona ababyeyi babiri hari ibyo akura bamubwira. Ahangaha ngo papa byari bimeze gutya, twashwanye bigenze gutya na gutya. Ikintu nakwifuza kumubwira nk'umubyeyi wanjye cya mbere ni uko nabasha kumenya ahantu naba nturuka, icyo kintu numva nifuza. Ikindi namushimiramo kuko ari njye waba wagize inuza yo kumushaka, so namubaza impamvu atigeze yihutira kudushaka. Njyewe nta kintu namubaza, nicyo kintu namubaza. Hanyuma ku myaka 5, sibyo?
ku myaka 5 mama wanyu yarabataye. Ku myaka ubu ngubu umaze kugira hafi 20 ndakeka sibyo cyangwa yararenze? Okay, 23. Okay, ku myaka 23 ubu ngubu ntabwo urongera kubona papa wawe na mama wawe, ntabwo urongera kumubona. None ubaho gute? Kwiga byarangiye gute? Ese ubuzima busanzwe? So naje ku Kigali, umuntu yagiye gukorera abona ko ndi umwana. Turabana, tumaze kubana arangije hashize nk'imyaka 4 ahita yigira muri Kongo. Yinjiriye muri Kongo mpita nshaka akazi. Maze gushaka akazi ndakora. Maze gukora mpita njya kwiga. Yego. Nuko ku myaka 5 ubuje Kigali sibyo? Ku myaka 10. Ku myaka 10 uzi Kigali akora niryamo agace ukuntu. Oya. Nuko nisuvuga ngo ku myaka 10. Kandi ukanya rutangiye kurira. Urumva nahise mbyirukansa kugira ngo muvane hari ahantu naye mbonye utangiye kura bitangiye kwa bibi. Ndabyirukansa. Dusubira inyuma rero. Ku myaka 10 ubuje Kigali. Uzi Kigali uje gukora akazi babona wapi? Ndashaka none umbwire imbogamizi wahuriye nazo muri Kigali, ubuzima wahuye nabwo muri Kigali ukuntu bwari bumeze. Urumva harimo kuba rimwe na rimwe azajya ucika akazi ukajya gushaka kuzenguka ngo ure kwabona uri papa wawe sibyo? Ibyo ngibyo rero nabyo ndashaka ko aribyo tuganiriza. Yego. So mbere ko ndi Kigali nabanje kuba Muhanga. Bahana nabo babona ko imyaka 15. Akundi papa bundi basi yitwaga ngo kibundi? Mama yambwiye izina rimwe. Yitwaga ngo iki? Yitwaga Janvier. Cyonyine. Nige yambwiye yindi yanze kuri tubwira, yanze kuri dusobanura, yatubwiye ko atari yibuka. Nashaka kubimenya. Ibaze ngo warisanze uteretana. Ukisanga uteretana n'umuntu muvukana utabizi. Nyine nanjye bari kubitekerezaho cyane. Si bituma wirinda kujya mu rukundo? Nyine bituma ntekereza ibintu byinshi kubera nyine icyo kibazo cyabayeho cyuko ntabonye papa. Cyo kutabonye papa wawe. Ariko uzamubona. Sibyo uzamubona uko byagenda kose. Nyine akiriho nzamubona. Ngaho twiganirira mbwira ubuzima waciyemo i Kigali nyine nibyo nawe ngwaje mu kanya. Mu kanya nawe ngwaje ubuzima waciye muri Kigali uwaje i Kigali nyine nyuma y'iyo myaka yose. Yego narerewe kuri uwo mumama maze kurerwa ahita ajya muri Kongo. Agiye muri Kongo nibwo nahise njya kuba i Muhanga. Nagiye kuba i Muhanga barambwira ngo ndacyari mutoya bashaka kunshyira mu ishuri. Yego gutegereza mbonye byanze. Ndavuga nti se ko ndeba mutari kunshyira mu ishuri bambwira ngo azanshyira mu by'imyuga, nabwo ndakomeza ndategereza. Ngeze imyaka 19 nibwo nababwira nti se ibi bintu bigeze he ngo nagora abona amafaranga. Umugore nibwo yaje kunyegurira neza arambwira ngo ntago amafaranga yo kunyishyura imyuga ngo yaboneka. Ariko yayambwiraga kugira ngo nyine cike intege nke. Ndangije ndamubwira nti se ko icyo taboneka naragufashije narakurereye umwana wawe akaba amaze gukura. Umwana wawe yamara gukura ukaba ushatse kumbwira ko bidashoboka. Nubwo namusezeye ariko umusezera nawe adasoje inshingano yari yarambwiye azamfashamo. Ubwo nahise njya gushaka akazi ndakora mbona amafaranga yo kujya ku ishuri. Kandi icyo gihe wumvaga nyine ushaka kwiga n'izo nzozi wabaga ufite? Narabikundaga. Muri kano kanya se uba wumva ufite izihe nzozi? Inzozi mfite inzozi zo kuba mbonye akazi nakora ibyo nize. Yego. Izindi nzozi mfite naherekera numvaga nkunze kandi nshaka nuko nawe umuhanzi. Ukaririmba? Yego. Ayo mu buhanzi abamo ibishuko byinshi ntuzabigemo. Ndabikunda. Ntuzabigemo urumva. Urabikunda? Ese wumva uzi kuririmba basi? Ndabigerageza naririmbye no muri korali. Ndabizi. Ndanabikunda. Uranabikunda? Urabizakunda ibintu byose bigani gahoro gahoro. Sibyo? Kandi ko urugendo rw'ubuhanzi ruragora. Ruragora ariko nyine ibyo umuntu akunda hari igihe kigera bigakunda kubera ko ibintu uba ugiyemo ni ibintu uba ukunda. Biragora cyane rero. Bisaba amafaranga menshi, ibishoro byinshi. Urumva? Ukabona biragoye.
sio biragorana nabizi ko wenda kuba wabigiyemo cyangwa se ngo ubikore hari nk'umuntu waguteye inkunga cyangwa se ku giti cyawe ufite amafaranga aheko uzabona umuntu ugutera inkunga buriya sibyo se nuko ubwo ngubwo nyuma ariko none ndagira ngo none utubwire sibyo waje kuba wava aho ngaho uva kuri uwo mumere sibyo uwo nguwo wari warakubeshye ko azakwishyurira ishuri ufite imyaka 15 ubwo aramazeyo hafi imyaka 5 sibyo yego okay ukimara kuvayo none ubwo wahise werekeza nese njya korera nyine Kicukiro mama wese ni muheruka gukorana kuvugana njyayo rimwe na rimwe yego ndamuvugana ntabwo njya mvugisha kubera iki atakuvugisha nyine ntabwo nzi impamvu musaza wanjye nibwo yagerageje kumuhamagara we amuhamagaye yumvise ko ari baramukupa kubera iki se ntabwo nzi nyine ko tuba turi kumubaza iyo nagiye akenshi kubimwaza iyo mbimubajije turashwana nyine tumuhamagaye n'umuntu ashobora kumuhamagara agiye nko kumubaza isi imeze ute we nyine ntabwo ashaka kutuvugisha ese uko wumva atari igikomere nawe afite nyine urumva nawe nta gikomere afite nawe wasanga atazi papa wanyu kuba muzara muzi kuko yanamubwiye ko yabyaye yego ese ubona ariyo mpamvu udashaka ko muhura kwanza cyangwa ko mumumenya ntabwo impamvu nayimenya nese ko mama tumubaza impamvu akatubwira ngo nuko ngo ataza hari ubu ngubu twambwira se yarapfuye tubimenye akavuga ngo ntabwo azi niba yarapfuye cyangwa ariho amubwira ndetse basuza amazina yawe n'aho yabaga ngo tuzajye kumwishakira na musaza wanjye ariko twamubwiraga agahita atubwira ngo azi izina rimwe ryonyine kandi ikindi ngo papa nta muryango agira yakuze ari kumwe na mushiki wiwe baba Kimihurura ubwo rero ni uko nguko bimeze nk'uko bimeze ni ukwihangana sibyo ni ukwihangana kandi bizakunda bizacamo ari igihe uzajya gutya ukaba bibaye ngombwa ko umubona sibyo ujye ugira icyizere ko uzamubona icyizere njya nyigira kuba muzabonana yego wumva ijambo rya mbere uzamubwira riri we ntabwo yigeze ashikira inoze yo gushaka kutumenya njyewe kubera ko njyewe numva nshaka kumumenya kandi mu buzima bwanjye nshaka kuba namenya ahantu nkomoka nzamubwira ko nyine twamutegereje tukamubura tukaba twarabashije kuba twashaka uburyo twamubona tukaba tumubonye ese utekereza ko ari iyihe mpamvu yaba yaratumye papa atarigeze na rimwe aza kubasura muri abana ahubwo akaza yamuha amakuru ngo wabyaye impanga impamvu ntabwo nayimenya kuko mama ntabwo ajya yirekura ngo atubwire ujya ukunda kwiheba uri wenyine ahantu nigezwe kwiheba ni ahantu nyine uwo mumama yambeshye nibwo nashatse kwiheba bigera no ku rwego rwo gushaka ko niyahura washatse kwiyahura kubera iki kandi washatse kwiyahura kubera iki yuko umuntu nyine ambaye ntamemukiye akambeshya yego rimwe nibwo nawuje guhura n'umuntu w'umumama aranganiriza mubwira ibyanjye yego nuko ngo ihangane se washatse kwiyahura kuri uwo mudamu wakubeshye ukazajya ukora iwabo uzi ko azakurihira ishuri washatse kwiyahura kuri uwo mudamu wakubeshye wambeshye kandi ufite n'ibindi bibazo ku ruhande yego ufite n'ibindi bibazo ku ruhande ni ukwihangana kabisa ni ukwihangana sibyo ni ukwihangana nta kundi wabigenza ariko bizacamo sibyo ubu ngubu ishuri wararirangije ubu ngubu umeze neza sibyo ujye wicara ukumva gushima Imana se basi bitewe n'aho ugeze byibuze njye nicyanga nshima ariko hari ibindi ntarabona nyine ngo mbe nakwishima ibyo nagezeho ndashima Imana ko naba narabigezeho ariko hari n'ibindi ntarageraho hari n'ibindi utarageraho ariko nabyo uzabigeraho sibyo uzabigera kubera ko burya urabona ko numeze ufite ahantu ho kurara ariko hano hanze hari abandi bana babayeho ubuzima nkawe
nyine mufite story imwe ariko badafite aho kurara, badafite ibyo kwambara. Yego. Mbese urumva byo atari ibintu byo gushima Imana? Ni ibyo gushimira Imana. Twirengagiza ko umubyeyi wenda utaramubona, twirengagiza ko na mama yabataye, ariko nubwo mama yabataye muri kano kanya urahari wowe, sibyo? Kandi nawe uzagira umuryango wawe, sibyo? Yego. Nyuma y'ubuzima waciyemo wowe, sibyo? ubwo bujyanye n'ibyo byose, sibyo? Uba wumva wenda ari nk'iriya somo bishobora kuba byahereza urubyiruko rw'iki gihe, kuko ubuzima waciyemo hari kuba muri kano kanya akagombye ko warishoye mu busambanyi kuko ntabwo wari ufite umuntu runaka ukureberera. Oya, ntabwo nigeze mbijyamo. Ariko nta nubwo wigeze ugira abakugusha se? Abangusha barabayeho, ariko kubera ko nyine bitewe n'ibyo nabonye mama yahuye nabyo byatumye nifata. Byatumye wifata. Ku myaka iyi ngiyi ufite, ugenda uba mu ngo z'abantu zitandukanye, ni ahantu nawe mwigeze ujya ukabona nk'umugabo akagerageza kwagufata ku ngufu? Ndi nk'aho umuhangaro wagerageje kubikora, nabyo nyine yashatse kubikora, ariko birangira nyine bitabaye ko yari yaraje gusura. Birangira bitabaye, birangira asubiye nyine. Byarangiye bitabaye gute nyine? Nyine yashatse kumfata ku ngufu, nyine kubera ko n'Imana yabaye muri make. Nyine sinzi ukuntu narize, ndiza ahita agenda. Ahita agenda, ahita agira ubwo aragenda. Ujya ukunda kurira cyane kandi? Ntabwo ari nyine, biterwa n'ibyo umuntu uri kuganira, ntabwo ari ibintu byose. Niba unakwibukije story ya papa wararira? Cyangwa se umuntu cyangwa ko umuntu akavuga ngo niba atari ibyo babibwiye, wenda nk'umuntu aza akavuga ngo uriya muntu ngo ni ikinyendaro, igiye guhita bingiraho ikibazo. Abajya bakwita ikinyendaro? Kera umwana bakundaga kubivuga. Nyine ngewe nababwiraga ubuzima bwanjye bwose, nkabwira nyine uburyo ntazi papa wanjye kugira ngo bamfashe ko bamushaka. Ese mubaze n'ubu no mu kiganiro, kugira ngo n'ikiganiro waje gukora ikiganiro kugira ngo urebe ko papa yazakubona, akakubona. Ese wumva papa nakubona ni nk'iki kintu wumva azakwibukiraho akubonye imbere ya kamera? Ntabwo nzi nubwo yamenya ngo nihe, ariko kubera ko mama yamubwiye ko yigeze yabyaye impanga. Ubwo urumva papa azakwibukira ko ari uko yabyaye impanga? Wanjye yabyaye impanga, amubwira ko yanabyaye impanga. Mu wuhe mwaka rero yabyaye impanga? Mu wuhe mwaka? Mu mwaka w'2000. Mu mwaka w'2000 nibwo papa yakubyaye? Mama yabyaye. Nibwo mama yakubyaye? Icyo ni ikimenyetso cya mbere cy'umwana. Icya mbere uko yababyaye muri impanga mwaka w'2000. Yatubwiye ko yitwaga Janvier. Yitwaga Janvier. Mama wawe akitwa? Mama yitwa Nyirayirwa Geroneve. Babaga hehe? Twabaga i Nyanza. Ndi kuvuga ahantu mama wawe papa yatereye inda mama wawe? Babaga Kimihurura. Babaga Kimihurura. Aza ko yamutera inda, mama ahita azamuka aza iwanyu. None se mama ujya umubaza papa wawe byibuza aho kugira ngo wowe wifate uzi Kigali uje kumushaka? Ntabwo mama ari kumubwira akakurangira cyangwa akaguha nimero ze? Mama yambwiye ko ataza ahari ubu ngubu, akatubwira ko nta nimero ze afite, ngo telefone yayitaye ngo akazibura. Turamubwira ati basi uribuka aho mwabaga ngo uzajye kubabaza? Akatubwira ngo yabajije mu byo yarawe, ngo amubwira ngo ko babaga ngo bahimutse batakihawe. Ubwo ni ujya bituma wiheba cyane, njya niheba nkatekerezaho, ngatekereza uburyo nzabona papa. Yego. Ubu ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 23. Ku myaka 23 ubu uracyifuza kubona papa wawe? Ndashaka kumubona. Ntabwo utaramubonaho na rimwe? Utaramubonaho na rimwe? Yego. Abantu se ntabwo bajya bagucina ajya kuvuga ati ntabwo uzamubona? Barabigerageje, ariko nyine kuko ngewe nshaka kumenya inkomoko yanjye, nkamenya nkaba nzi ko papa afite famiye nkabimenya, yaba atanayifite nabyo nkabimenya. Ibyo nshaka kumenya kugira aho bigera ku rwego rwaho uvuga uti reka njye mu itangazamakuru bivuge. Byari bimeze biti? Nubwo nabonaga ubuzima buri kungora, nta muntu ushobora kubwira ikibazo cyanjye. Wiyegereza mikoro kugira ngo ufate umwanzuro wo kuza mu itangazamakuru.
vuga uti ngewe ndashaka ikiganiro, munyaka ikiganiro ambwiye ko ushaka kuvuga ku buzima bwawe, uransobanurira nka papa wawe n'ibiki, urambwira nyine papa wawe nyine urabimbwira byose sibyo, uri kunyaka ikiganiro. None ni kugira ngo nibaze ubimaranye iminsi ingahe kugira ngo ufate umwanzuro wo kubaterekanya imbere ya kamera, umukobwa atambuka akaza muri quartier abantu bakamubona ukundi, abahungu bakaba batekereza no kumutereta, abandi bakaba turiya mukobwa asa neza ni mwiza, ariko ukavuga utereka nzi imbere ya kamera. Iyo icyabindi nuko nakomeje kumushaka bikanga. Nyine kugira ngo ndebe ko namubona nibwo natekereje ko naza kwitangazamakuru. Uvuze ko papa yaratuye Kimihurura. Yego. Wigeze ujya ku Kimihurura uvuga ati reka njye Kimihurura n'amaguru njye kureba ko namubonayo? Narabigerageje ko nabona ari kumubona, ntabwo namubonye. Ubwo agiye nka Kimihurura aganayo? Nyine kwa gutambera nyine nabwiye mutari arantwara angezayo. Kugeza Kimihurura? Yego, nawe nyine nagerageje no kuhashaka akazi. Nyine akazi kwiranga, ariko nawe nikamanye cyo kureba, bambwiye ko papa yabaga Kimihurura. Ariko kuba yarabaga mama ntabwo yigeze adusobanura neza ngo bimeze gutya mu kayi gasantere, ko yatubwira ko yaheruka kera ubu ngubu ngo atahibuka. Kandi ubwo waje kwakunda ariko n'abantu baba mu cyaro bazi Kigali, ukumva nyine nuzi Kigali uzabona umuntu runaka. Ubwo waje Kigali uzi ngo nkihagera nzahita mbona papa cyane. Yego. Bibaye ngombwa ko duhindura location kubera amasaha yari kudufata. So ubu rero twikomereze rero. Niko ubwo ngubwo ngo wagiye uzenguruka Kimihurura yose uri gushaka papa wawe, birangira utamubonye. Yego. Urangije urataha. Yego. Impamvu yatumye uzinduka uvuga uti uyu munsi ndajya Kimihurura njye gushaka papa wanjye ni iyihe? Nuko nabonaga nari kumubona, ndavuga reka ngerageze. Wumvaga se uri mubone gute ukamubwirwa n'iki, cyangwa wari bukubona akakubwirwa n'iki? Ni kwa kundi umuntu abatekereza ko bambwiye ko we baga Kimihurura, we bahatembera nkajya kuhareba. Yego. Papa wawe se wumvaga sate cyangwa wumva sate? Mba numva ko yaba ari igikara. Tugeza ko aba ari igikara. Nuko ngo ubonye abagabo bose bikaratekereza ko ashaka ari papa wawe. Kwa ko umuntu aba atazi papa we, ushobora no kubona ngo urazi papa wanjye bitewe n'igihagararo murebamo n'ukuntu ungana, ahita ntekereza ko ushaka kuri papa wanjye. Bimaze kukuba nk'akangahe ubona abagabo ugatekereza uriya ashaka ko ari papa? Ni abagabo nka 2. Yego. Ubwirwa n'iki? Ni iyihe mpamvu ituma ubitekereza? Birebera kuri musaza wanjye ko mama avuga ngo papa nyine asa na musaza wanjye. Hari abantu ndeba nk'abantu basanga musaza wanjye. Usase ni 2 bonyine waje kubona? Wagerageje ko wabegera ngo baganirize? Iyo nabwiye ubuzima bwanjye, ushaka kumbaza inkuru nyinshi nyine nkabizibabwira, ariko kubyo nashakaga nyine nkabona ko atari buko nabashaga no twaganira nyine ngo numve ko hari umuntu wavuga ngo mfite abana cyangwa se nanjye nabuze abana, ariko nyine nkumva ntabwo ari abo ko ari 2 warabaganirije. Yego. Mbere yuko uza kuri social media ngo tukore ikiganiro kivuga ku buhamya bwawe, waba hari ahandi hantu wigeze ugerageza nko mu rusengero cyangwa ahantu runaka uri abantu benshi ukavuga uti reka ngerageze mvuge ndebe ko nabona papa wanjye? Ntabwo ngerageza kuba nabukira mu rusengero, ariko umuntu wese twabanaga nakundaga kumubwira ubuzima bwanjye, nkamubwira ko papa wanjye ntamuzi, kugira ngo ndebe ko wenda yambwira yamfasha, yagira icyo yamfasha. Yego. Ibyo si byo bituma wiheba cyane? Numva nyine numva nkitekereza se papa wanjye ntabazi, nta muvandimwe nzi we, nta na famiye nzi, sinzi ngo bimeze bite, bikambabaza. Tubwire imbogamizi zitandukanye agiye uramo nazo muri buno buzima bwo kwibana umeze nk'aho uri ku isi ya wenyine. Ese musaza wawe ubundi aba ni Kicukiro? Aba Kicukiro? Arahari? Akora iki? Ni umuntu wari wamufashije kwiga, nawe ni umuntu wamufashije, yabwiye ubuzima bwe amufasha kwiga ibijyanye n'imodoka. Ibijyanye n'imodoka. Musaza wese ntajya yifuza kubona papa we? Cyane. Kuki se mutazanye?
tutazanye we kubera ko telefone ye ntayiriho namubuze twari twarabipanze rero mwabipanze ko muzazana utamuzazanye none abantu banabone ko muri imanga umuntu avuge n'ukuntu nyine umwe yaje i Kigali undi agasigara i Kigali sibyo noneho n'abantu bizatuma na papa wanyu arushaho kubabona burya rero hari igihe wihakana umwana bijya biba ukanga umwana ariko yakura ukabona n'umwana mwiza uteye iki ukabona n'umwana uteye amafemu sibyo nyine hari igihe na papa wanyu abona akahita yifuza ko koko yakongera akaba ukamujya hafi sibyo ntabwo mbizi mba bitekerezaho ntabwo ujya ubitekerezaho ntabwo mbizi mba ajya bitekerezaho oya ashobora kuba atabitekerezaho cyangwa atanabyuka ko muhari ariko ababonye kabisa ahita avuga ati bivuga ko abantu bijya abakobwa benshi bajya mu bishuko ukabona ukeneye niba ukeneye agapantaro agakweto keza inzara n'iki ugomba kuba ufite umugabo w'igo nawe utarigeze ugira abantu babikora b'ababyeyi uko ubuzima bucamo gute ubuzima so nabigisha kuba bakwihangana kandi ikindi bakajya batekereza ku byo bagiye gukora yego reka dusoze rero nidusoza dusoze urumva nidusoze nagira ngo nongere ngohereze umwanya wibutse papa wawe mwibutse uwo uriwe umwibutse ukuntu ikimenyetso ibimenyetso byose bishoboka byatuma avuga ati uyu ni umukobwa wanjye ni umwe mu mpanga zanjye so icyo nakwibutsa papa ni uko ikintu namwibutsa yagendera nuko papa mama ari mu karere ka Nyanza akaba yitwa Gironeveva Nyirahirwa yitwa Nyirahirwa Gironeveva yego nibyo byonyine yakwibukira ikindi yanyibukiraho yakwibukira kuri mama ko twe nagatuzi ko mama yamubwiye ko yabyaye impanga umuhungu n'umukobwa ese iyo uryamye nko mu nzozi hari na rimwe warota uri kumwe na papa wawe byakundaga kumbaho undi umwana njye nakunda kubona papa nyine aza nyine njya musaza wanjye turi ahantu hari igiti cy'ipera ari kuduha imbuto amapera yesu nkunda kuvuga ngo akaza akavuga ngo turi ngo ngende papa wanyu ibyo nibyo nyine nakundaga kurota iyo warotaga isura ntabwo wakuzagamo isura ye narayibonaga nkabona ni umugabo munini w'igikara nuko nabibonaga ntujya utekereza ko ashobora kuba yarapfuye urundi rumwe ndabitekereza urundi simbitekerezeho impamvu ushobora gutuma utekereza ko yapfuye ni iyi ni uko ataje kudushaka nk'abana be impamvu utekereza ko ashobora kuba ariho iyindi mpamvu ni uko icyo gihe nakundaga kumurota nkamurota ari kuduha imbuto ari kutuvugisha nicyo kintu nyine ntekereza ko yaba akiriho ase harya uriya mama wanyu kuki mama wanyu buriya mama wanyu we niyihe mpamvu nyamukuru ituma bahisha papa wanyu so mama ntabwo ajya tukwerurira gusa nyine ikintu ajya tweruriraho yaratubwiye ngo papa yamufashe ku ngufu icyo kintu yabashije kutubwira nicyo kintu yatubwiye cyonyine ni ukuvuga ngo papa wawe yafashe ku ngufu mama wawe mama wawe abasuye mu cyaro agenda yisanga abyaye impanga ariyo mpamvu papa wanyu wenda abatererana cyangwa badashaka kubigaragaza nyine ntabwo mbizi wenda nyine ko mama niwe uduha sitori yiwe kandi nabwo akayiduha ibice ntabwo twamenya bimeze bite none se nyuma yo kugira ngo nubwo wenda yamufashe ku ngufu birashoboka ko burya iyo umuntu agufashe ku ngufu cyangwa umuntu mubyaranye umushyira abana ukamwata abana ngabo abana ukanamuhamagara ati gira icyo umfasha ku bana ubu nta namwe mwigeze amuhamagara basi ngo agerageze kugira ubufasha musaba kuri mwebwe yarabimusabye ngo papa aramubwira ngo nimba abana ari abanyu ngo uzabazane ngo mbarebe kuko icyo gihe mama nimero ze zitazibura ubwo yatubwiraga yego
okay ubwo impamvu nyine ushobora gutuma wenda mama wanyu atabereka papa wanyu wenda cyangwa umubaza bya papa wanyu nuko yego ashobora kuba yarafashwe ku ngufu, uko birashoboka sibyo, birashoboka nanone ko bishobora kuba byarabaye. Ariko nanone yababwiye ko umuntu amufashe ku ngufu sibyo, yababwiye ko ari aho yakoraga, yari bosi we, yari umuturanyi we, gute? yarahabaga igihe ariko bene wabo. Nuko ngo papa wawe yafashe nako mama wawe yafashwe ku ngufu na papa wawe ahantu yabaga, nuko ngo aho yakoraga. Uwo mama yakoraga n'uwo muhungu yaje kungu kuba baryamana, ariko ngo baryamanye mama atabishaka. Ubwo wahamenya ute? Kitubwiye ko ari Kimihurura. Yatubwiye ko yabaga Kimihurura. Urumva bisa kwanza ukamenya ahantu mama wawe yakoreye, aho yakoreraga, urumva biragoye cyane sibyo. Ariko nyine wenda papa wanyu nabona kino kiganiro azabona ko afite umukobwa mwiza, ndetse n'ubutaha tuzakora ikiganiro n'Impanga, nyine n'Impanga yaje yabone ko afite abana beza, agerageze kuba yababona sibyo. Yego. None ndagira ngo uvuge nimero ya telefone kwanza. Yego. Nimero ya telefone aramutse akubonye ku buryo yaguhamagara, niyo atanakubona byibuze hari n'abandi bashobora kuvuga nawe ndashobora kubona Musa. Yego. Bivuga nimero yawe. Nimero yanjye ni 078 0 20 15 34. Njya bisubiramo. 078 0 20 15 34. Okay, warakoze cyane. Abakunzi bacu rero uyu mukobwa yaje ngo tumufashe ko yabona papa we. Urumva ko papa yabataye bafite imyaka 5, ngo amaje kuza imyaka 23 ntabwo arabona papa we, ariko afite inzozi zo guhura na papa kumva ukuntu yaba ameze cyangwa akareba ukuntu yaba ameze. So tumufashe rero, tumufashe turebe ko byagira icyo bitanga. So urakoze cyane.